Muteza amatwi radio ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda. Mwese mwese mwiriwe neza, ni Thomas Kamirindo basuhuza. Radio ijwi rya Amerika ni kuri FM 104 n'ibice bitatu mu Rwanda, mu Burundi mudukurikire kuri metero 19 na metero 22 ni ku mirongo migufi. Muri isangariro ni mukanya. Muri isanga ni ikiganiro cy'ijwi rya Amerika kibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Ikiganiro gitumira abantu bo mu nzego zitandukanye bagasubiza ibibazo by'abakunzi b'ijwi rya Amerika. Kindi mu ntara y'Muyinga aho bita muri komine Giteranye aho bitatura. Ngende hano Kampala Uganda. Gende mu gisagara cya Bujumbura. Ni ikiganiro kimara isaha kuva saa 10 kugera saa 11 buri munsi, kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru. Nawe turagutumiye. Kurikira ijwi rya Amerika aho uri hose, haba kuri radio, kuri telefoni no kuri mudasobwa. Nawe turagutumiye, tuziheze, uraritswe buri munsi saa 10. Muri isanga rero, buri mwaka guverinoma ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikoresha tombola itanga uruhushya bita Green Card mu Cyongereza rwo kujya gutura no gukora muri Amerika. Abayikoze mu kwezi kwa 10 n'ukwa 11 mu mwaka ushize, ubu bashobora kujya kureba ko batoranijwe. Bikorerwa ku rubuga rwa internet dvlottery.state.gov rwa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kureba ko wagize amahirwe. Bikorwa bite, igikurikiraho n'iki iyo usanze waratoranyijwe? Nanone turifashisha Mukama Dios aba hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ni umuyobozi w'umuryango witwa DV Blessed Family. Simbatindiye rero Mukama, we uraho neza? Naho neza Kamirindo. Uraho, urakomeye rwose? Uraho, turakomeye cyane. Nongeye kugushimira byimaze yuko nanone uduhaye iyi saha nzima, kuko ibi bintu bya DV Lottery nabonye abanyarwanda n'abarundi bibatera amatsiko cyane, bagashaka kumenya uko bikorwa n'uko bikurikiraho. Ndagushimiye cyane rero. Yego cyane, naho murakoze. Nuko hagati aho rwose ariko wabanzuka twibutsa umuryango DV Blessed Family icyo ari cyo n'icyo ugamije. Yego, umuryango DV Blessed Family ni umuryango wagiyeho hashize imyaka igera ku 8. Watangiye gukora neza mu 2014. Ikintu wari ugamije ni umuryango udaharanira inyungu mbere na mbere, nta kiguzi, nta mafaranga. Ni umuryango duhuza abantu baba babaye selected tukabahereza, ni ukuvuga batoranijwe muri iriya tombora. Baba batoranijwe muri ino tombora ryo gukinira Green Card. Hanyuma tukabaha informasiyo bakeneye, kuko usanga iyo umaze gukina ugatomborwa ntubuze igikurikiraho. Hari abahita babyuka bajya kuremba sibaza umureta wabaha viza. Ibyo nibyo tuvanaho, tukababwira ibikurikira uko bigenda, procedure ku procedure imara umwaka wose. Ni ukuvuga ngo nubwo buryo tubafashamo kugeza babonye viza zabo, kugeza bageze muri Amerika tugakomeza tukabakurikirana. Ariko se yego, noneho reka tuvuge, umuntu abonye byose, inzira zose azinyuzemo, noneho abonye visa yo kuza muri Amerika, gusa akenera address kugira ngo asabe visa, akenera address y'umuntu wo muri Amerika ushobora kumwakira iyo agiye gusaba visa. Mwebwe mushobora kumuha, mbese kumuha, kumushingira igiti, mukamuha address yanyu ku buryo yayikoresha asaba visa? Ibyo bintu rero reka mbisobanure neza. Bitewe n'uburyo twitanze tugafashanya abantu, harimo ubundi abantu mu Rwanda cyangwa mu Burundi akenshi baba bafite inshuti hano muri Amerika cyangwa abavandimwe. Mu kuzuza hari fomu yo gusaba viza baba bakeneye kuzuza nyuma yo kubona ko batombowe. Bakenera rero umuntu, bakenera adresi z'umuntu utuye muri Amerika. Twebwe tureba abantu, ntabwo dufata rusange ngo tubabwire ngo dufite adresi z'abantu reka tubabahe
ahubwo icyo dukora buri muntu arashaka ku giti kiwe ariko twabona abo bantu bakeya babuze umuntu neza tukaba dushobora kubahuza n'abantu bageze hano mbere nabo bafashijwe ubwo ni ubufasha dutanga ariko buba buri nka ka special ntabwo ari ubufasha dutanga tubwijeje abantu ko tugomba kubikora nkanjye ku giti cyanjye mu myaka yashize nagendaga nakira abantu ariko usanga hari n'abahita bagira ubunebwe bwo kugira abo bashaka bazi yuko iyo serivisi turi providing turi buyitange kandi mu by'ukuri ahubwo tubabwira ko ibikenewe bikenewe umuntu kubona adresse cyane iyo wuzuza iyi fomu cyangwa iyi application itabaviza nyuma yo kuba watombowe icyo uba ukeneye na adresse ni umuntu uguha amazina ye nimero za telefone na adresse z'ahantu atuye niyo yabiguha ukabona uko wuzuza hanyuma yazaba atabashije kukwakira ukaba wazashaka undi nyuma ukamuhindura birashoboka birashoboka ko wahindura umuntu wamubonye nyuma wanabonye viza utandukanye n'uwo wakoresheje wuzuza iyi fomu yo gusaba viza ibyo rero nibyo dusobanurira abantu bakabimenya kuko utamubonye ntabwo ubasha kurangiza iyi fomu ngo yuzuze neza hanyuma aho ngo ariko dusubiye inyuma gatoya yego insanganyamatsiko y'ubu ngubu ni ukujya kureba ko batoranijwe abakoze tombora noneho ukabasobanura n'inzira zose bashobora kunyuramo kugira ngo bagere muri Amerika nyuma yo kuba baratoranijwe ariko rero nyine dusubiye inyuma hari umunywanyi w'Ijwi rya Amerika witwa Uwimana Isaie ntabwo yatwandikiye aho ari ariko mbirebye neza ashobora kuba ari umunyarwanda yabajije ati bisaba iki kujya muri tombora kugeza ubu ngubu uko itegeko rivuga nta ikintu bisaba ni ukuba urengeje imyaka 18 y'amavuko ukaba byiza ko uba wararangije amashuri ya secondaire tugendeye kuri experience y'abagiye batomborwa bakanakomeza ibyo bintu kuba ufite iyo myaka y'ubukure ukaba wararangije secondaire ni ibyo bintu bisaba igihugu cyo urimo icyo ari cyo cyose cyo muri Afurika uvanyemo ibihugu biba byarujije umubare nka Nigeria ariko abandi mu Rwanda mu Burundi Kenya Congo nta kindi kintu kidasanzwe ntabwo basaba kuba uzi ururimi runaka cyangwa iki ni ukuba ufite warangije amashuri yisumbuye kuko diplome nicyo kintu cya mbere bareba hanyuma no kuba utari umumineri cyangwa se utari munsi y'imyaka y'ubukure ndumva iki kintu iyo cyujuje uba ushobora gukina tombora uravuze ngo ururimi ntabwo rukenewe kandi muri Amerika bavuga icyongereza ubwo abantu batavuga icyongereza ntabwo nabo bashobora gutombora barashobora gutomborwa rwose kuko cyane ibihugu byo muri Afurika bikoresha igifaransa cyangwa se n'u Rwanda rwinjiye mu cyongereza nyuma muri ambasade yo mu Rwanda ya Amerika iri mu Rwanda yemera umuntu gukora interview mu Kinyarwanda mu Cyongereza no mu Gifaransa rero kuba utazi Icyongereza ntabwo byaba inzitizi yuko utakina ahubwo wakina wamara gutomborwa ukazajya mu dushuri duto duto tukwigisha ururimi rwo kuvuga ariko wazanakiga wageze ahangaha kugeza ubu ngubu iyo ntabwo ari inzitizi ituma umuntu atakina tombora Radio Ijwi rya Amerika mu Kirundi n'Ikinyarwanda ikiganiro muri isanga umushyitsi ni Mukama Dios ayobora umuryango witwa DV Blessed Family ni umuryango uha inama abantu batomboye muri DV Lottery ni tombora itanga uruhushya rwo kuza gutura no gukora muri Amerika bita Green Card mu Cyongereza kuri telefone dufite Democrate na Augustin duhere kuri Democrate we wiriwe cyane ku gihugu cy'Amerika ufite akabazo cyangwa icyumviro akabazo gusa ahubwo ni kenshi yego basanga bari muri ku gihugu cy'Amerika uti mana bari muri ku gihugu cy'Amerika twiriwe neza rwose ariko se umurongo wawe kutameze neza wajya ku ruhande gato yahari wajya ku ruhande gato kubera ko ntabwo tukumva neza ntabwo tukwakira neza
Bo je ndo kandi abumva neza cyane namu. Eh, ubu noneho turakumva yego komeza abandanye. Yego. Hanyuma kuri cyane n'iyo tonye tombora. Mhm. Ndumvise ko ari kigeze cyane gose. Mhm. Ariko naje mu kundanga mu Burundi. Nashaka iyo mutumire adutomatikire igisaga muri tombora uko byagenda. Ariko yaramaze kubisobanura demokrasi. Ebe na abyumbe se yarivuze yuko kugira ngo umuntu nje muri tombora niko abakwije imyaka irenga 18 kuduga. Eh. Kandi karangira na shure ya segondere. Aha. None ndabyumbe byose nkanze magaze ibyo ndari kugice. Aha. Ariko nishaka yanze kwinjira muri tombora kugira ngo hanyuze kuri iyo green card. Eh. Nibuza gutura muri Amerika no gukorerayo. Yego. Ndashaka rero angira inama uko byagenda kugira ngo umuntu ashobore gushika aje kuzomenya ko abantu batowe. Ariko wowe ntabwo urayikora. Oya ntabwo ndayikora kuko n'uyu munsi nanjye kuvuga ngo mbona icyo kiganiro magitegura. Yee. Demokrate noneho reka umutumirwa akubwire amatariki tombora ikorerwaho. Yongera gusubiriremo n'ibindi bishobora kuba bisabwa. Usibye nyine gukura no kuba warize segondere. Urakoze cyane. Yego, namwe murakoze kugikana icyo mubwe neza. Yee, komera. Mukama we. Yego. Tombora ikorerwa he? Ikorwa ryari? Tombora ikorwa buri mwaka mu kwezi kwa 10. Imara ukwezi ubundi itangira ku itariki 3 z'ukwezi kwa 10 ikarangira ku itariki 6 cyangwa 6 z'ukwa 11 keretse iyo habaye impinduka zituma bigeza amatariki nk'ibyabaye ushize ariko nabwo barayamenyesha bakavuga ati twigije itariki zinizi bitewe n'ibyuma ibyo ni ikibazo cya tekinike cyaba cyabayeho ariko ubundi iteganyijwe gukorwa mu kwezi kwa 10 ikarangira mu kwa 11 kwa buri mwaka mbere yaho nta handi matariki ntabwo wajya gutombora mu kwa 9 cyangwa mu kwa 12 nuko kwezi kwa 10 birangira no kwa 11 ngo gutangira ni website ujyaho yitwa www.bizelotary.state.gov biri mu cyongereza ariko uburyo abantu bakoresha icyongereza cyangwa uburyo babikoramo neza ugiye ubishatse muri Google cyangwa muri Google bakakwereka iyo website ukayibona ko ari ikintu cyangombwa nasobanura aho ngaho abantu bagomba kwitondera hari ama website menshi abavuga ngo ni green card ariko iyo ubonye idaherwa na .state.gov ntabwo iba ariya ya leta zunze ya guverinoma ya Amerika mu byo ugomba rero kwitondera ama website yose adaherwa niyo .state.gov ntabwo ugomba kwiyizera niyo mpamvu ugomba kumusacinga cyangwa se kureba muri Google ukareba iyo website ukamenya ko ari ya guverinoma ugiye kwaplayinga ahantu hanyakuri nicyo kintu navuga nanone rero twunganiranye hari abantu bashobora kuko uvuze ibyayo ma website aba ari atari yo nyakuri atari ya leta atari ya leta zunze ubumwe za Amerika zo zirishyuza ariko yee mukomeza kugira ngo na amafaranga uzatanga amafaranga icyo navuga kuri yingi kwitombora nta amafaranga namake basaba n'ubuntu izindi niziba zishaka kurya amafaranga y'abantu gusa ntacyo zamariye zirahari nyinshi cyane ni ukuzitondera ntacyo ziba zibamariye kubera ko abazinyuzeho ntabwo batomborwa reka ntabwo biba bihuriye rwose na leta yego ni ubuntu rero kuri website www.dvlottery mu ijambo rimwe .state.gov niyo ngiyo niyo batomboreraho buri mwaka ijwi ry'Amerika ikiganiro muri isanga ibya tombora ya green card nibyo tuganiraho na Mukama Diose kuri telefone turi kumwe na Jerome hello narengize ngo wabuze no ndahari uri hehe ndi mu Rwanda
mu Rwanda mu cyerekezo n'ara y'urasirazo ye ufite ikibazo cyangwa igitekerezo ikibazo nyine no buryo umuntu yabona ya front service yo kujyanye n'iyo tombora subiramo ikibazo ni uburyo umuntu yasobanukirwa biruseho kujyanye n'iyo tombora ariko se Jerome sinzi nimba wakurikiye iki kiganiro mu by'ukuri rwose ko yabisobanuye bihagije reka noneho nkugire inama reka nkugire inama uze kujya ku rubuga rwacu rwa internet www.wazitatu.com radio yacu vewa.com ahanditse ibiganiro muri isanga iki kiganiro uze kongera kucyumva inama zose zirimo ye urakoze cyane ye nuko mukama we karame cyane ubu ngubu unoneho kuko ntabwo twakomeza kuvuga ngo bikorwa gute kubera ko tuzabigarukaho mu kwezi kwa cumi ahubwo noneho twibande ubu ngubu n'abantu bose bumva ijwi rya Amerika baza kuza ku mirongo mbasabe rwose twibande noneho ubu ngubu birimo bikorwa n'iki tombora yarabaye yararangiye twabyibukije uko byakozwe uko bikorwa none rero ubu ngubu niki kirimo gikorwa ikirimo gikorwa ni ukugenda ukajya kureba ko watomboye hagati wambwira abateze amatwi ijwi rya Amerika ko urwo rubuga mbese iyo ukanze kuri dvlottery.state.gov aho ukanda ugera ahantu ukabona hejuru ibumoso handitse US Department of State ni ukuvuga Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga Leta Zunze Ubumwe za Amerika hanyuma ukabona iyo tombora uko imeze ukabona ahantu handitswe continue ni ukuvuga ngo komeza aho ngaho ni ukanda noneho akakujyana aho ushyiramo nimero n'ibindi byose usabwa kugira ngo urebe nimba waratomboye mukama ibyo mvuze nibyo ibyo mvuze nibyo rwose aho ngaho uhita ubonaho aho handitse ngo check status cyangwa se ngo checkinga ko watsinze ugakora continue nk'uko wabivuze hanyuma ugahita ubona aho bagushyira aho ushyiramo nimero baba baraguhaye n'amazina wakoresheje hari aho reka mvugeho gatoya hari abavuga ngo ibyo babahaye kuzuzamo ntago biri gukunda ahanini hari ikibazo abantu bo mu Rwanda cyangwa mu Burundi kubera Igifaransa n'Icyongereza bagenda bitiranya prénom nano muri Amerika last name na first name usanga last name buri gihe ari itangira none ugasanga umuntu yitwa wenda Ange Mutoni ugasanga yanditse Ange Mutoni gutyo Ange ryabaye izina ryabaye last name noneho bamubwira ngo shyiramo last name cya family name agashyiramo Mutoni ugasanga ntabwo biri gukunda icyo gihe nababwira ngo aho hantu ha last name cya family name mugerageza n'ibyanga mushyiremo izindi zina Ange cyangwa se ngo Mutoni ni urugero natanze hanyuma rimwe rishobora gukunda aho kugira ngo ubwire ngo byarapfuye cyangwa ntabwo biri gukunda naho hantu hakunze kuba ikibazo hanyuma rero wamara gushyiramo nimero baguhaye igihe watomboraga ushyizemo n'izina ryawe baba bagusaba izina rya so na nyoko ariko nk'uko umaze kurisobanura hari igihe uba warashyizemo irindi ritari rya so na nyoko warashyizemo Ange aho gushyiramo Mutoni noneho hindura urabivuze nyuma ugashyiramo n'umwaka wavutsemo udashyizemo amatariki umwaka gusa tuvuge umuntu wavutse ku itariki ya 20 y'ukwezi kwa gatanu 2000 nayo 2000 reka tuvuge ujuje imyaka 18 ku itariki ya 20 kwa gatanu 1980 tuvuge agomba kuzuzamo 1980 gusa yego ntabwo amatariki yashyiraho aha radio ijwi rya Amerika mu kirundi n'ikinyarwanda uko rero bareba noneho nimba waratomboye kuko iyo wagiye gutombora baguha nimero urayikoresha nibyo rero umutumirwa mukama Dios umuyobozi w'umuryango witwa DV Blessed Family amaze gusobanura kuri telefone dufite Eric we wirwe neza umurongo wawe umeze nabi pe gana ku ruhande hanyuma twumve ndavuga ko ndi neza
Eric, ntabwo tukumva neza. Ndatekereza ko umuntu yagiye bizi kandi kubereza. Ntabwo umurongo umeze neza rwose. Eric, ntabwo umurongo wawe rwose umeze neza, utubabare, ntabwo tukumva. Gira tubabaje ariko ntabwo nakundi. Urakoze cyane. Noneho duhamagare Crispin. Crispin? Vuga cyane, wiriwe? Wiriwe neza kamerenye. Yego, uri he Crispin? Ikigali mu Rwanda. Yego, ikibazo cyangwa igitekerezo? Yego, turabashimiye, tuje n'umutumirwa. Yego, nawe nagusuhuze. Mukamama, nawe musuhuze. Okay, namusuhuze cyane Crispin. Okay. Ikibazo nshaka kubaza. Aha. Tombora ibarimwe mu mwaka? Yego. Ibarimwe mu mwaka. Ikindi nshaka kubaza rero. Ese iyo barangije kutombora, numvise yuko bafasha abantu batombowe kugira ngo bagere muri Amerika, umuntu uzabasha babifasha, bafasha abantu, mbese abarangije gutomborwa numvise umutima uvuga ko babafasha. Oya, ni ukubagira inama. Ariko inama nazo ni ugufasha, nibyo? Aha, yese, nibyo nabyumva. Ku muntu ubisobanukiwe nta bundi bufasha asaba, ushobora kubyikorera wenyine nyuma yo gutomborwa. Mukama mubwire. Aho nakubwira ngo abenshi bagiye babyifasha, barimo amahirwe menshi ni uko ubikora utabizi, kuko hari procedure ndende uba ugomba gukurikiza nyuma yo gutomborwa, ntabwo biba bigarukiye. Usanga rero abantu benshi bagenda bakora amakosa, hanyuma bakabyuza nabi, bagera muri ambasade ugasanga babuze viza, cyangwa se kubera ko nta makuru. Kuko usanga buri muntu umaze gutombora ntabwo benshi ariko bakurikira ngo basome bamenye ibikurikiraho, ahubwo bahita bazinduka bajya kuri ambasade, kandi hari n'abantu wenda bazakora interview mu mwaka utaha. Rero icyo twakemuye ni icyo kintu, dufite resulta zimaze kugaragara mu mwaka ushize cyangwa se uyu mwaka, abari muri iyo famili yacu nta muntu umwe urabura viza. Mu gihe usanga iyo bagiye muri ambasade bahurirayo n'abandi, ugasanga umuntu atashye ari kurira ngo abuze viza, bamubaza ugasanga aho yaratumye green card, ariko ugasanga ntabwo bari kumwe muri groupe. Rero icyo twakubwira ni uko kujya kubyikorera wabikora, ariko akenshi amahirwe menshi arimo babikora nabi cyangwa se muzuza nabi ibikurikira byo guhuzagurika. Yego. Crispin, wasobanukiwe? Yego, nasobanukiwe. Marco, ikibazo cya nyuma rero. Yego, kagufiya. Nashaka kumenya adresse yabo, nashaka kubiyambaza ko bamufata adresse yabo yababona. Ese Crispin, nanjye nkwibarize, nawe wagiye gukora tombora umwaka ushize? Ayo ndakora ariko nshobora kuyikora. Ye, reka akubwire agusubize. Ariko rero noneho uhita utanga umurongo ukurikire kuri radio. Yego. Ye, urakoze. Merci. Ye, nuko Diyose, we mubwire rero ako kabazo kanyu. Ndumva ari umuntu usobanutse yajya kuri Facebook akareba urubuga rwacu rurimo abantu bose, yaba abatomboye n'abataratomboye n'abifuza gukina. Aho ngaho niho tugenda dukura abantu, niyo adresse navuga. Ijwi rya Amerika mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Mukama Dios ayobora umuryango DV Blessed Family, ugira inama abantu mu bya tombola ya green card n'uruhushya rwo kuza gutura no gukora muri Amerika. Kuri telefone dufite Haroni. Aho? Wiriwe? Wiriwe. Uri he Haroni? Ndi mu Burundi. Mu Burundi hehe? Burundi ahantu mu ntara ya Karusi. Yee, nuko. Yego. Akabazo kawe cyangwa icyumviro? Yena nifite akabazo. Mhm. Ariko kenshi na kenshi ibintu byo kuri Facebook dukunda kubikora rimwe rimwe atabyo tuzi, basanga turujuje urupapuro cyangwa formulaire baba bashyizeho. Hanyuma rero nari nashatse kubaza ukuntu boduha aho duca kugira tubone ko turimwo cyangwa bitakunze.
ariko nkaca nsaba uwo yarimo aradusigurira ukuntu yadusigurira bijya biharuro warabyibagiye hanyuma ingene woca ubigenza ibihe biharuro ijya biharuro badusaba ubanza gushyiramwo baba barakurungishye imbere uciyandika ari kuvuga confirmation number cyangwa se yandi bari baba baraguhaye iyo wayibagiye cyangwa warasaye urupapuro uko bigenda niyo nyene niyo nyene ndavuga noneho aro nimba nkurikira neza nawe byakubayeho se byakubayeho wowe oya nagomba kubaza ingene byose bigenda ntibirambaho ye n'amahirwe narengeze ngo byakubayeho nuko mukama yabyumvise rero ndahita kwishyura mukama we ni ikibazo cyoroshye ashobora kuba anabarije n'abo byabayeho kuko nk'uko urubuga rwa Facebook tubona babibazaho ko bazibagiwe ugenda nyine nk'ugiye kwinjizamo cyangwa se nk'ugiye gushyiramo n'ubundi izo nimero kwa kundi twabivuze kuri ya website ya dvotary.state.gov hanyuma iyo ugeze aho gushyira confirmation number hari aho uzishyiramo hari noneho n'akandi karinki cyangwa se ahandukanumunsi uvuga ngo forgot confirmation number ubaye waribagiwe confirmation number uko icyo bivuga ni ukuvuga ngo icyo gihe ugakirikaho cyangwa se ukagakandaho mu kirundi babyita gupyondaho ukagapyondaho hanyuma bahita bakubaza amazina wakoresheje izina ryawe rya last name cyangwa se no na prénom ariyo first name hanyuma na matariki wakoresheje ugomba kuyibuka hanyuma na email ibyo bintu email yawe ku giti cyawe email ku giti cyawe hanyuma ugashyiramo imibare wabaguhaye munsi nyine imibare iri ihindagurika bitewe na sisiteme hanyuma ugakanda submit cyangwa se ukohereza icyo gihe bahita bazikugarura iyo wabishyizemo neza nk'uko wabigusabye bahita bazikugarurira ukazibona hanyuma ugahita uzandika ahantu cyangwa ukazifotora ubundi ukajya ugasubira inyuma ukazuzu ni ibintu byoroshye rwose ibyo byo ntabwo ari ikibazo keretse ubaye waribagiwe n'amazina wakoresheje cyangwa amatariki y'amavuko wakoresheje icyo gihe nta bundi buryo bwo kubibona ubwo rero noneho wagira inama abantu dore uko nabyujujemo reka mbyandike noneho mu kwezi kwa gatanu ninjya kureba ko natomboye mbe mbifite ku rukaratasi cyane urabyandika ukabifotora ukanabyohereza no kuri email kuko barakubwira ngo urabishaka kubyohereza kuri email ukabyohereza kuri email yawe kamwe umuntu wese ujya kugira ino bintu agomba kuba afite email ukabika kuri email icyo gihe mu kwa gatanu hageze igihereza ritazisohokera usura kuri ya email cyangwa ahantu wagize ukabizana ni ibintu byangombwa ugomba kuba agaciro ijwi ry'Amerika mu kirundi n'ikinyarwanda DV Lottery itanga green card niyo tuganiraho kuri telefone dufite Foster wiriwe neza wiriwe uri he Foster ndi mu Rwanda mu karere ka Kirehe mu ntara y'Iburasirazuba komeza yewe icyo nyine na kina bintu byinshi njye narifite nabivugaho icyo nasabaga ko mwabibonye muntu uza kuri imeri ya Facebook nasaba kwabera ambasaderi w'ijwi rya Amerika ubutumwa bwawe ndabwakira ndabugeza aho bugomba kugera hanyuma ubwo ngubwo ababishinzwe abatware bacu bazagusubiza urakoze yego nawe murakoze yee ijwi rya Amerika noneho duhamagare Frederic we tumaze kamili indi wiriwe neza wiriwe neza iminsi myinshi yego iminsi myinshi rinda gukumbuye yee uri Bujumbura yego ndi Bujumbura mu gisagara cya Bujumbura ni ukugira ngo mutumire amenye aho uri komeza bandanya nagomba jere mbazuwe mutumire ati none nka twebwe abantu batize turashobora kujya mu iryo tumbura ukubera urumva je nashaka nanjye kuyuko nora ukungire no girwa amahirwe yo ku
yamwiye tumba kugira ndabo kongene no jangwe byo bihugu bya rutura kugira ishuri ku ishikiza imigambi y'ugwaruka rutashowe imbirwa amahege y'ukwiga muri ibihugu byo muri Afrika urumva ni ibazo bihura ndashaka kandi ko no bibwa amahege y'ukuza hiyo muri Amerika urumva nkashora gusigura urumva ibibazo twedura nabyo atwe cyo mashyira mu y'abantu bato bato rutashowe kwiga hanyuma kandi kagira kandi buretse gatoyi bagira imigambi bakajya hiyo muri Amerika babo bagirwa amahege bakajya hiyo muri Amerika abo baba bishobora ku kwita twega abantu baba kwafise umugambi uzoshobora kwita twega abantu urumva bato bato tuda ijwi ryacu itagira kure kuko urumva turafise ibintu byinshi twoshobora gukora mbere washaka bamwe tukibumenya tugakora iyo migambi mugabo tukabura abantu bashobora kudufata mu mugongo ubwire natwe dutira imbere kandi urumva iyo hadusumva inturi kurumva yamhitana twebwe tutize ni kurumva twamanduko gwako iyo nashaka yuko no yamwiyo nyishira kwa ukantu ntaguma ku mwongo urumva namaza n'utundi ngo amukoze amwe ngo ubita ku mwongo urumva akabanza kayishira kwa kuko abantu bakiza urumva yuko boshura kuri gubwa higo yo gutomura hinga nanje mbaze nkwibariza gatoya wewe ufite amashuri angana gute kesi sa amashuri atarenga 5 primaire mukama uyu Frederic ashobora gukora tombora afite ayo mashuri gutyo oya ntabwo yakora tombora kuko bimwe muri mu bisabwa ni ukugomba kuba wararangije amashuri yisumbuye secondaire warayitsinze ufite diplome yawe cyangwa se impamyabumenyi Frederic sabwe ntabwo rero nyine kube ntabwo ari umutumire ariko ukubuza kujya muri tombora ahubwo ni amategeko yayo udafite secondaire ntabwo ushobora kuyijyamo ntabwo ushobora kujya muri iyo tombora basi nashaka gusaba abasore bashobora kujya mu iyo tombora bamaze kugira mu ibyo bihugu bazaze baribuka twebwe abantu bato bato tutashoboye kwiga kuko duhura n'ibibazo byinshi tukabura abantu badufata mu mugongo haba n'aya ma ONG yavuyeyo hanze ntashobora kutwumva ngo adufate mu mugongo nabo bafata mu mugongo baba ari rwagwaruka ruba ruri muri ya migambwe iba yegamiye ubutegetsi mugabo twebwe urumva tutashoboye kwigurumva ngo amajwi yacu agere kure icyo nk'umuntu n'umwe yigera dushyigikira kandi natwe dufite ikintu kinini tumaze mu gihugu kandi icyatumye tukiga si twe twabiteye urumva n'ingwano ya izi ntureka zaba ziba muri iki gihugu cyacu cy'u Burundi murakoze imana ibahezagi Frederic nawe urakoze yego none se mukama abantu baje muri Amerika nanjye ndimo uko batubaza buri gihe ngo twite ku bantu batize twite ku rwaruka turabikora cyangwa ntabwo tubikora rero icyo ni ikibazo nk'uko nawe yarabivuze yisabira ubuvugizi icyo ni ikibazo kigaruka ku ireme muntu rya muntu ni ukuvuga ngo abantu baje muri Amerika akenshi nyine niyo mpamvu itombora yabayeho nabo baje gukora ubuzima ni ukuvuga ngo usanzwe ufite amamiliyoni n'amamiliyoni mu Rwanda n'ubundi usanzwe ujya mu Burayi ugira iki nta mpamvu yatuma uza hano muri Amerika waba ufite usanga rero n'abantu bazangana bo ni ababa baje kugira ngo bakore fitire cyangwa bakore ahazaza habo bakore bige ni ukuvuga ngo rero akenshi navuga ngo mu myaka ya mbere buri muntu wese aba ari gushaka kugera kuri izo nzozi nawe yifuje igikurikiraho rero yaba muri iyo myaka cyangwa nyuma yaho umutima wa muntu niwo umubwire se hari abandi ngifite gufasha hari abandi bakeneye ubufasha bwanjye harabanza ugahera ku muryango we agahera kuri murumuna we agahera kuri mushiki we utarangije kwiga akamusubiza mu ishuri n'ibyo bintu ibyo byose rero navuga ngo uza akibagirwa aho yavuye ibyo bya biterwa na n'ireme muntu rya muntu uko ateye n'umutimanama we kuri njyewe navuga ngo igicumbi ni iwacu cyangwa se aho nkomoka ngomba kumenya yuko nabo bagira nk'aho nageze nkanabafasha no gukora iyo tombora nicyo kintu cya mbere nababwira ubwo iyo umuntu ambwiye ati njye naza gute muri Amerika wanshakira viza iyi mbonereho guhangana mfate utunota duke mbonereho no kubwira abantu baba barageze hano muri Amerika bakaba bashika abandi
ngo reka mushakire ibyangombwa ibi n'ibi ngiye nka amafaranga ntibazabikore nta iyo ni fraud aho mico nabwira uje wabwira nabo bakine bagerageze umwaka kuwundi nabo bazaze nkuko waje kuri no green card kuko nibwo buryo bwiza navuga bwo kuza muri Amerika ukabaho neza bose nico gihe icyo nafasha ya uburyo financiere wabafasha cyangwa ukanafasha kwa applyinga nabo bagatomborwa hanyuma bakabagira nabo bagabagera ku nzozi zabo ukabagira inama rwose hanyuma aba bakuze batarize cyane iki ukabafasha mu buryo ubushoboka bitewe nawe n'ubushobozi bwawe nawe ntabwo wajya gufasha aho udashoboye n'ubundi nta utanga icyo adafite exactly hari akantu waruvuze iyo umuntu atomboye rimwe agiye gukora tombora rimwe noneho ntibamuhitemo hari abahita bacika intege wabagiriye he nama nabagiriye inama yo kutarambirwa urugero kuri njyewe na applyinze cyangwa se nagerageje aya mahirwe inshuro zirenga esheshatu ku nshuro ya karindwi nibwo natombowe wabyumva se watangiye ryari natangiye ntanarangiza segonde ariko niyumvisha yuko ndamutse ntomboye umwaka utaha naba narangije niyo diplome naba narayibonye umva niba natangiye kwa applyinga mu bihumbi bibiri na karindwi nkakomeza imyaka irindwi igashira ni ukuvuga ngo ni ukutagivinga pya ni ukutarambirwa rero nubona udatomboye uyu mwaka uzongere nta mafaranga bitanga tujya kuri website ukuzuza ubundi ukite ugategereza hari ababikora rimwe bagahita batomborwa hari n'ababikora inshuro zirenga eshatu mukomeze rero nicyo nababwira ijwi rya Amerika mu kirundi kinyarwanda ibirebana na tombora ya green card hari abantu bashobora gukeka hari ko ari icyatsi kibisi gusa reka twivugire ko ari uruhushya ruha amahirwe abantu kuza kuba hano muri Amerika bakahakora bagatura ntabwo baba bari muri ba bandi baza bya magendu baza mu bya fraude mu gifaransa bita sans papier mu cyongereza bita illegal ntabwo bari muri abo ngabo baza gutyo oya ntabwo barimo rwose ubu ni uburenganzira busesuye butuma ubona uburenganzira nk'ubw'umwenegihugu wa Amerika afite n'inshingano birumvikana iyo ufite akazi urasora ibintu nk'ibyo cyane rwose kuri telefone dufite Venus we wiriwe neza Venus we twiriwe uri he Venus turi Bujumbura mu Burundi wowe nande Niko bandanya ndakumva yego turi kumva yewe ufite igitekerezo cyangwa se icyumviro nanjye nako ikibazo ikibazo sino kibura aba bantu ahantu twagiye kwakirira izi mpapuro turongera gukira muri iyo tombora baratubwiye ngo bazoduhamagara mugabo turiko turumviriza twarabonye ko amatarike yanditse ku mpapuro dufise yageze ariko ntibaraduhamagara gushika ushobora gukina iyo tombora uri ahantu kure mu misozi hanyuma rero ukaburindiriye ko baguhamagara bande aho wabikoreye aho twakinye aho twarongeye ziriya mpapuro baduha hari impapuro tuba dufise baratwandika bakaduha impapuro tukazigumya kuvuga muri cyber cafe wabikoreyemo yego hanyuma bakatubwira ngo bazoduhamagara kugeza ubu ntibaraduhamagara ushobora kuba ahantu hatari interinete kumbure ngo uje kubyirarira erega Venus yego umutumirwa nawe araza kukwibwira wowe kuki utagerageza ukikorera ibintu bikureba ukajya kwirebera ubwawe ugategereza ko abandi aribo bakurebera bo ngira ngo kwari ukutureshya bakiduhamagara niko batubwira mu gisagara cya Bujumbura ahantu hose baba badutegereye bakatubwira ngo bazobidukorera bazo
kirageza kuturabira mbere ibishoboka byose bazobidukorera niko batubarira kandi bakatubwira ngo nitubahe ibihumbi bitanu twarana yarisha ayo mafaranga ayo ngayo ndibwira yuko ariko ari kwa kundi nyine umuntu abakoresheje muri Cyber Cafe ntabwo ari ayo gutanga muri loteri Eko ayo ntashobitwaye mugabo nimba byukuri bariko barakorana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika yemerera itwemerera kuzoba muri ico gihugu duciye muri green card bo bidukurikiranira nkuko baba barabitwemereye ntabwo bakorana muvande ntabwo bakorana ni business baba barimo Venezuela wabyumvise sabwe wabyumvise ni business babagira ngo barebe gusa nyine babagira ngo barebe niba baza babuzuriza mu kazatomborwa hanyuma nyuma waba waratomboye ukaba wabongera andi mafaranga nyine yo kugira bakuzuriza n'ibindi gusa ibi ni ibintu umuntu akora ku giti cyiwe ahubwo wowe wazahamagara ukababwira ibyo nabahaye ngo munyuzurize nanatomboye cyangwa sinatomboye hanyuma rero ubundi ukabireka gusa abo ngabo ntabwo bakorana na guverinoma ya Amerika nabo bagira ngo nyine bafashe abantu kubona ayo mahirwe ariko nabo bari muri business Venus nunganiye umutumire mukama Dios ego Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntabwo ikorana n'abari bo bose muri ibi bintu Leta Zunze Ubumwe za Amerika yifungura urubuga rwa internet ni ego wazitatu@divlottery.state.gov.rw nakaburungu ubundi wowe niho wigira we kugiti cyawe se cyangwa umuntu ugufasha yego ukuzuzaho ibyo bagusaba kuri urwo rubuga yego naho ngaho Leta Zunze Ubumwe za Amerika irangiriza ibyayo nta Cyber Cafe bakorana nta muntu bakorana nta leta bakorana niyo website gusa iguha yego urabyumva none yigiye muri Cyber Cafe icyo gihe Cyber Cafe iyo ikoresheje ugomba kwishyura yego ariko wifitiye internet yawe cyangwa se umuntu w'inshuti agufashije icyo gihe nta mafaranga bigusaba kuri urubuga nta mafaranga bagusaba kwishyuraho murakoze cyane yee mukama hari kandi wamwongeraho mbere yuko tumwambura umurongo ibyo mubwiye byose niko kuri rwose yee ijwi rya Amerika mu kirundi cy'ikinyarwanda Venus turakoze yego noneho duhamagare Edouard yego wiriwe wiriranwa amahoro yego nawe na mahoro se nanjye nda mahoro ndashimira Imana y'u Rwanda cyane nuko uri mu Rwanda rubwo ubwo ndakumva neza ndi mu Rwanda ku Kicukiro mu mujyi wa Kigali niyo mpamvu mise mvuga ngo ndashima Imana y'u Rwanda yampaye kubaho yego nuko gusha ku ngingo rero ngushije ku ngingo rero reka mbere na mbere mbashimire ko mwampamagaye mu kiganiro kugira ngo ntange igitekerezo nuko ku ijwi rya Amerika ikindi nanone nshimira Amerika yo yashyizeho amahirwe yo kugira ngo abatuye isi babashe kwibona muri Amerika kandi binyuze muri tombora iriya tombora yewe nabonye ari nziza ku mpamvu ya mbere ngiye gusobanura ko hari umuvandimwe wa hafi wo mu muryango wakoze iyo tombora ya green card yewe naranamusekaga ndavuga nti ariko wowe uri gukina uri guta igihe namusekaga buri mwanya ambwira ngo yagiye kujya muri Siberi asaba amafaranga yo kujya muri Siberi ndavuga nti ibyo ari byo byose wowe genda nushaka kuvuga ubugiye no kwandikirana n'inshuti zawe ko akaza ambwira ati ariko hari ibyo nuzuza hari fomu bampaye hari ibindi bisabwa ugacya akajyayo agasubirayo yewe naranabirambiwe ndamubwira nti burya rero ibi bintu urimo nta kigenda ntuzongere no kuzana andi mafaranga mu magambo make nawe wagenda gukuzuza hanyuma uza kurambirwa
nagari yewe ahubwo ndakubwira ko ari umwana wa bugufi muri famiye nafashaga kugira ngo agende yuzuze wowe bitakureba ari kumufasha gusa komeza kumufasha gusa yana amafaranga ntacyo cyangwa biganire n'inshuti zawe nimara kubirambirwa rero nguze ngo byihore ntuzana bisubiremo ko bamutomboye bamutomboye muhe mwaka ngira ngo amaze imyaka itatu muri Amerika yaranahageze yageze muri Amerika ahubwo akigerayo yarambwiye ati buri areka nkwereke njya kuri Western Union nkoherereje amadolari 200 rumbikikiru anyohereza amadolari 200 arambwira ati buriya na dipense zose nubwo nabaga mu rugo nubwo wamfashaga nguhaye amadolari 200 ubwo muri ayo madolari 200 agezemo na kimwe cya kangahe cyayo namuhaye kuko nibaza ko amafaranga namuhaye akoresheje muri interineti bijya kugera mu mafaranga 11,000 gusa ufata amadolari 200 kuri ubu ngubu ni hafi 160,000 hafi 160,000 ubwo ariko ntiyarayampaye ayanyishyuye ahubwo arambwiye ati genda nawe wisengerere agacupa kuko wambereye umubyeyi mwiza umfasha kugira ngo bonito muri green card iki kintu rero cyaranejeje gituma nibaza harya kugira ngo abantu bashobore gutombora ari benshi bigenda gute kuko ibyo byo byose abantu bifuza kuba muri Amerika iyo bifuza kuba muri Amerika nukubera ko bashobora kubona ubuzima bwiza cyane cyane nk'umuntu uje yatombowe agiye kuba ahantu heza agiye kuba ahantu bamuteguriye agiye gukomeza amashuri ndetse bakanamworohereza kubona imirimo ni gute bashobora guhitamo abantu benshi icyo ni ikibazo kimwe Edouard yes. Mbere yuko mutumirwa agusubiza utuntu wabajije nagira ngo tubanze twibutse abateze amatwi ijwi rya Amerika ko buri gihugu kiba gifite abantu bagera ku 50,000 ariko ntabwo ari ukuvuga ko babatoranya umwaka umwe rukumbi ngo dore u Rwanda turuhaye abantu 50,000 nibaze ariko ni ukuvuga mbese mu magambo make wowe shakisha amahirwe yawe u Rwanda ruracyari mu bihugu bitaruzuza abaturage babyo bimukiye muri Amerika 50,000 urabyumva ndakwishye neza abujuje cyangwa mbese abageze ku 50,000 icyo gihe bo ntabwo iyitombora ibareba umutumirwa yatanze urugero rwo muri Afurika igihugu cya Nigeria voilà nuko bimeze urakoze yego na urakoze ubwo ndategereje igisubizo yereka hita gusubiza turiya tuntu tw'ukuntu abageze ino ngo bari ibyo babateguriye mukama umwanya ni uwawe reka ngire icyo mvugaho arakoze neza gushimira iyi leta nanjye ndayishimira aya mahirwe bahaye abantu iyo bageze ahangana umva ko bakora ubuzima bwiza iyo bitwaye neza ntibajye mu biyobyabwenge ariko ni ukuvuga ngo iyo bakoze neza bibagirira umumaro rero ni ikintu cyo kwishimira ikindi namubwira ni uko uburyo abantu batomborwa ari benshi byose ni sisiteme ibikora ntabwo ari ibintu umuntu agiraho uburenganzira ariko mu Rwanda bimaze kumenyekana abantu ba prayinze ari 44 nubwo batoranywamo ari bakeya umwaka ushize ba prayinze ari 44 urumva yuko bamaze kubimenya 44 by'abantu ni abantu benshi baturanyijemo abagera kuri 600 ni ukuvuga ngo nabo ni abantu benshi nubwo babona viza baba bakeya kubera ababa batabikurikiranye ahubwo navuga ngo uwabikinnye wese ajya abikurikirana neza kuko abatabikurikirana ntibanamenya yuko batombowe hanyuma Thomas Kamirindi nagira nk'iminota nk'itatu ndabona amasaha yagiye ngira mesaje ngira n'abantu babaye batomboye kuko ntamuhamagaye yego ubwo mbwa ariko nagira ngo nanjye nkwiseguro iyo minota itatu ndayiguhaye uhite udusoreza ikiganiro Didier na Eliezer bategereje kuri telefone reka mbisegureho mbima ijambo rwose igihe kiragiye noneho ubwo giye ku giti cyanjye mbemereye ko uko ari babiri twivuganira ku giti cyanjye bakanyibareza ibibazo byose bashaka kuri DV Lottery
Didier na Eliezer mumbabarire mbasezero turivugana kuri telefone fatu uri kumfasha nimero zanyu azibitse neza ndabihamagarira Didier Eliezer ndabihamagarira murakoze noneho rero babankurire ku murongo mukama guhita ukomerezaho dusoza ikiganiro reka ngera message abantu mwese mwatombowe nsuje aba divi members cyaba divi best family members nagira ngo mbabwire ikintu gikurikiyeho nuko mushaka passport mugashaka na master donesance yanyu kugira muri iyi form yitwa DS 260 ituma muzabona visa cyase yo gusaba visa rero ibyo bintu mubyiteho mushake n'izo adresse z'umuntu uri hano muri Amerika kugira ngo nazo zafashe kuzuza hanyuma ikindi nababwira muri uru rugendo mugira akazi kanyu ntimugahagarike mukomeze mukore mwibwire ko mwageze muri Amerika mukomeze mukore mushaka amafaranga kuko muzakena muri iyi procedure muzakena menshi kuko iyi leta iguhereza ibyangombwa byo kuba ahangaha n'uburenganzira bwo gukora no kubaho byemewe n'amategeko ariko ntabwo igushakira inzu ngo igushakire ibyo kurya oya ntabwo uje kuba umutwaro wayo rero nabwira ngo muzakena amafaranga n'uwibwiraga yuko bagufasha ibyo bintu byose nagira ngo mbabwire ko ntabwo ariko bimeze mwebwe mukore mushaka amafaranga mushaka ibyo byangombwa mbabwiye byibanze passport acte de naissance na adresse z'umuntu hanyuma mwuzuze iyo form yitwa DS 260 DS 260 hanyuma mutegereze igihe bazabohereza appointment letter yo kujya gukora interview niyo message nagenera abantu mwabaye selected muri kwibaza ngo ni iki gikurikiyeho ni cyo ngicyo hanyuma ntihazagire undi muntu ubashuka ngo mukore nk'ama mariage cyangwa se ibindi bintu bituma baprofita iyo visa ugiye kubona muzagume uko mwari mumeze wari ufite gahunda yo gukora ubukwe azabukwa ariko ntihazagire umukoresha kugira ngo amujyane muri Amerika kuko ibyo ni fraud bizatuma ubura visa murakoze cyane urakoze kandi irindi kubura uyu mwanya wampaye Imana iguhe umugisha tuzasubira umwaka utaha oya ntabwo tuzasubira umwaka utaha ahubwo tuzasubira mu kwa cumi bagiye kongera gufungura yego tuzongera rwose nzamara hanyuma nyine muri ayo mafaranga bakoresha bakenera nayo gukora ibizamini byo kwa muganga yego bakenera yo kwishyura visa bagakenera yo kwishyura ibizamini byo kwa muganga bagakenera nayo itike y'indege izabageza ngo nayo mafaranga bazakenera muri procedure hanyuma nshuti z'ijwi rya Amerika mbibutse yuko ibya visa yo kwimukira muri Amerika ku banyarwanda bikorerwa i Kigali kuri ambasada ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku Barundi bikorerwa i Nairobi